Reba, ari kunkura mu bintu. Emery, Emery, waretse kunkura mu bintu ko atari ibyawe? Brian yarambwiye ngo njye mbirinda. Kandi ni izina ry'Imana, nzamwereka iyi videwo ni ukuri. Kandi ate se wantumye ngo njye nkurindira ibintu? Iya, none se kubirinda ni ukunkura? Emery, ngabanya ubwo icyo ese gifuri. Nshaka kubikoraho. Unoze urashaka iki? Nagushyiraho ingufuri. Eh? Reka urasarinde kuri intoki nigendere. None se wigende kuri kunkurakora wowe? Ibyo mbona. Yeah! Emery, Emery, mu kibuno, ariko Emery, rindira, ndashaka kuntinya noneho kubera ubwo ndashaka kuntinya, uzi ko mbizi byawe kubera ubwa kuntu uri kunkorakora. Reka ndashaka ibintu. Ngareka turafata videwo. Nta kibazo. Ngaho. Uzakira ibintu. Ngaho ngwino ngo. Setinga kamera. Ariko Emery, waretse ibintu byateje? Kandi kubirinda. Ariko se Emery, uri kuri sérieux? Ngareka nyine ngo. Mpa neza rero. Naze ko udafite digidi, ubu ngubu yakuba yinjiyemo, ariko. Ngayo nguko. Ibintu byambayeho nanjye ubwanjye ntabwo nzi ukuntu nabisobanura, ni ibintu byantunguye. Noneho ibintu bya gutya byo gusakara ku ma social media, njye byanyitereye n'ubwoba. Ubuzima bwabo bw'ahazaza, ese ubu iki gisebo kizabavaho koko? Social media ni ikintu ukwiye kwirinda cyane, kuko iyo ugikoresheje nabi cyazagusiga mu mazi abira mu buzima bwawe bwose utazigira wibagirwa, ku buryo abana uzabyara, famille, inshuti, abavandimwe batazigera bibagirwa amabara ushobora kuba warigeze gukorera kuri social media. Ngayo nguko rero, abakobwa bo muri Kigali noneho ibyo bibereyemo gusa nyine, sinzi nimba ari inzoga, ni ibiyobyabwenge sha, ni ibintu biba biteye ubwoba, biba biteye n'isoni. Ariko nanone ibaze yuko aya ni amajwi, ariko hari n'amavidewo amwe n'amwe yagiye hanze noneho babikora bya nyabyo mu rwego rwo kugira ngo bitagaragara nabi hanze kwerekanwa amavidewo, ariko already yari yamaze kujya kuri social media, bayabonye bayabonye. Ayo ni amajwi y'ibyo bari barimo. Urumva rero ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu bibabaje nk'urubyiruko. Ni ukuri kw'Imana, abana b'abakobwa sha ndabona bari kurengera cyane. Ibi ntabwo ari ibintu bikwiriye cyane. Ngaho mumbwire ahazaza h'urubyiruko, mumbwire, ni ibintu biteye agahinda cyane. Ariko noneho nk'uyu mukobwa, nk'aba bakobwa gusa, ari ababafasha mu videwo, ari n'ababikoraga, urumva bose ntawagiriye undi inama. Nimba ari uguhanwa, numva bose bazahanwa kimwe, kuko nk'umuntu wafashe izi videwo byanze bikunze ni inshuti zabo zabikoze, bari bari kumwe nyine, bikarangira amavidewo yabo agiye hanze. Ngayo nguko rero, gusa birababaje cyane. Mwigeze mwumva ka interview yigeze akora arimo avuga ibya social media? Ngibyo rero ibimubayeho n'umwana w'umukobwa Emeline. Ndizera baravuga ngo nta muntu upfa adasebye sha, uyu mukobwa nawe arasebye kabisa.